Mureba se, mwongere mutere indimu. Buri muntu aba aringaniye n'umuntu. Ubundi bambwiye ngo abo bakobwa sirimu, umuhobere uhita umufata ukuboko, nabonaga muhagaze nabi. Niba mubishima muzampamagara muheshe umugisha nka pasiteri wa dot na réception. Umwanya n'abanya ijambo bararibona. Arakoze cyane. Aza gukomeza uganire n'umubyeyi, hanyuma ikimenyetso, humura, nta kinanira babiri, babiri bishunga, niko bavuga. Ubwo kwicara icyaha, ariko mukomeze muganire. Naho ubundi bya Ndayisaba rero na Sandrine byo murabigeraho mu kanya, ariko reka nsabe umukirigitananga baremereje umurishyo wa gato ucika. Tuzete ubu rero twagiye tuvuga amagambo ari jye. Bose batangarira kumenya intera ateramo, nibatambuke bashyika mu gitaramo, mwuka byaramo. Uwo murishyo nimuherekeresha amashyi, hanyuma tubakire muri kino gitaramo. Amashyi y'ikinimba rwose, batanga mukundwa, tutibikundanye murajyana, nimujyane bishyire kera, mushire intimba n'agahinda. Shema ry'ababyeyi babampera amashyi n'impundu, muzabyare mushyire umugongo. Kuko nakobwa mu rugo rwanyu babahembe muhembuke, gusubirayo nta muho bibarange. Chéri na chouchou muzabihorane. Nkebutse hirya ndatangara, Karavera araseka cyane ati: "Ceceka shahu, ntabwo ubizi icyaguhuka buri nkanjye wicaranye n'iyi nyange." Abo muri salle baseka bose, amashyi menshi ndetse n'impundu mu nteko n'ingoma nziza neza neza, byabarenze bintera gushima Imana. Karavera uyu mureba yajyaga yicara agatuza agakomanga umutima cyane, ari mu mushinga wo kurushinga rushyigikiriza isengesho ti: "Yewe Mana isumba byose, rurema bintu, rurema abantu ukabaremera ababakwiye, uzampa umugore uruta abandi, imbavu nziza, mibavu myiza, usenga neza adasiribanga, useka neza nka Sandrine, utemba itoto ari nk'abatoya, ari nk'iyo ngo mubane." Karabera asenga byari mu gihe yajyaga aryama agasinzira, maze akarota batembera akarenge ku kandi bateta cyane, akibaza niba bazabanwa. Ubwo agatwarwa akagana inganzo, akamera nk'umureba neza, imivugo myiza akayimumanuka ati: "Cyangira nk'umusizi nagusiga ntasusumira, icyangira rugaba nakugabira isi n'ijuru, icyangira nk'umutunzi nagutungisha amata gusa, icyangira nk'umubaji nakubaza uko usa neza, icyangira nk'umutako ugutatse iteka ryose, icyangira nk'impano nakwiha wese wese." Amahirwe nuko ari umukunzi muzabana iteka ryose. Ayo mashyi ariko mwuka byara ntibikiri inzozi, biratashye. Uko wajya kubimanuka neza azaba ariko uzabigenza, uko wabyakiriye none, uko wamwakiriye none, muzabihorane iteka ryose. Ubwira umuntu ngo harahiye, uhita umubwira ngo hadashya. Yego, ndasaba rero abari barimo gutunganya wa mutsima batambukana umutsima mwiza, hanyuma Karaveri aze kubanza asangire na Sandrine, kugira ngo natwe muze kuduhaho, tuze gucunguza uburyo umwete na za mpano tube tuzishyira hafi, kubera ko ni umwanya tugiye kwinjiramo. Muze kwinyemerera ba bandi bari barimo gutunganya wa mutsima, mutambukane ishema n'isheja, mutambuke mudatsikira, hanyuma mutambukane umutsima mwiza, baze kuwusangira, kugira ngo natwe tuze gutamira aho, twumva uko byari bimeze, twumva uko Yesu agira neza. Kirigitana buremereje umurishyo, hanyuma batambukane umutsima, tuze kumva uko byari bimeze. Tinyuka unyereke whatever that you desire. Amarangamutima yawe wiyahisha. Ngaho uyu muhungu yarezwe neza koko, ibi nabyo arabikora kandi akabikora neza. Mu gihe rero.